Chaud, ça va. Denis. Benamor. Denis. Namor. Kashushuwa twese kizene se kandi ko gisana ni soni gifite kize ngizene kwagira ngo ntago ndabimenye ibiki hanyuma se ko ninjiraga aha ngaha wagiye gute njye ye wamubeshiwe sinzoka inyenyenyo aho wajyaga se nuhazi nyine bari bamu kuki se ninjiye gasubira inyuma nyine bari bamamagaye bakiga ko ntazabimenya se ese niba mudugudu yarampamagaye ngo nze mu musinyire nari kubyanga wasinye rero wasinye imishinga yawe imishinga naze wasinye ibiki ubwo rawo umvishe ko ari Beni turi hano ati ndakwabye ndagiye yewe se ndamutinya nyanya wagendaga se niki kandi bihuranye no ku gitifu yarampamagaye ngo nsinyire mu numutima ushuti yange warugiye kugura akamodoka aga iri kubeshya nani sonugira akoze mbeke ukika ko ngiye Katya nakuze nise ngize iki ngize neze umbajiye ngiye Katya wakoye iwacu nk'umugore muri uru rugo uranyumva neza ndakumva anga mfite ijambo nongere mbisubiremo ububeshyi bwawe ndaburambiwe ndaburambiwe Denise sibiki ngize iki Denise ubundi ibyaha byose maze kubirambirwa jire ibintu byawe bimaze kubirambirwa ibyawe na Benita nongere mbisubiremo ibyawe na Benita nabimenye uranyumva neza ibiki ntukambaze ibintu uzi uramureba iki uramureba iki ariko shawe mbese basohoye umva nkubwire umva nindeze uri kunyumva uranyumva ngasho sho nawe nzongera kumubona muri uru rugo ndavuze ngo nzongera kumubona muri uru rugo nimba nawe mwajyaga muhurira umuburire ntago ndi sheri wawe ntago nyengera sheri ugira amafuti nk'ayo ngayo nijye wamuzanye itwara turi kumwe tumeze neza ko wangaruye muri uru rugo k'ibyo namenye tugize ubimbwira se wamonye amafuti we njye ndakubwiye ngo jirese ubu ngubu na sheri rivuyeho ko ari byabaye undi muntu agira gutya akarengana nimba umuntu ibintu byose byabaye udahari byose nabishyira ku muntu nkabyibuka nkabikubwira nategereje kuba muri fone kugira ngo wenda tube twaganira nyine amakuru ni meza sinzi nimba byaba biguteye ikibazo actually ni twa James twa gigi okay ntabwo nsanzwe nkusanga hano naje nyine gusura sisita wanjye umwe muri bivunika byonyine no kubona iyo nzu biragaragara ko ufite umwe muri bari yawe nyine muvuka byagendaga se nitwa James nyine nkuko nari nabikubwiye ariko ndi umuntu nyine ukunda kuza gusura abantu baha nanjye ntago ndi uwaha hafi mbega muri make ndagendaga se ariko wenda sinzi nimba ari ibintu bisanzwe kuri wowe cyangwa se bitangaje buriya abantu bose basanzwe babona ubwiza bwawe wowe bwiza se ntibisanzwe oya ntuze kwifata nabi ariko burya njyewe ndi umuntu ushima pe iyo mbonye umuntu mwiza sinshobora kuza iyo aza kumubwira ukuntu ari mwiza uri mwiza hano kuri none nakunze n'atatu yawe ari umutipe wigeze kuntera tuno dutatu ariko wanze ubutanzakenera uyu wagukoreye ibintu kuko buriya utu dushinge ukuntu tubona njyewe sinzi nimba dukirigitana nk'utwo abandi bantu njye twaranyirigize ku buryo numvaga yarekera aha amaze kwandika kimwe muri ibi kabisa gige ukuri kw'imana uri mwiza pe ambarekera aho ngaho nigihe wahere nkurakura kurakura izwi waje ngagira ngo ni umutipe muzima ni umuntu muzima ngiye nko kubona uraho washishikaye wanywa mu biro wanjye ni umuneke
ndikukubaza hano kwabone imineke cyangwa ipondo ryavoka ibyo nibyo byatuma usakuza ugashyejwe hejo please nakubonye kuva karende yerwe kandi iyo mwana mwiza niyo nkubere inshuti nziza ariko ndabona ushaka kubigira gataru sibyo oh keep quiet ariko stupid boy really ntayidira nta bintu biri bimvuganye nawe hagurutswa hano byende ndi sinicyaha kuturumbuye ubwo bakuzanye obviously kaze bakuzanye mba se fasha wakica ariko tukavuga si wabonye ubu wituma satana uri mwinge zamuka tavuze ngo usohoka gigi watuje tukavuga bishyiramo imbaraga se sohoka namuvuye imbaraga nyine abakuzanye nibaza uragaruka right nge nta mwanya afite ubu umukobwa mwiza nkawe usakuza buri mbumbwire rero ubu nta kindi kintu wakora ni gute umuhungu mwiza nkawe akorakora abantu wankora kuraga wa Rwanda okay sorry ntago nongera gusoka okay mfasha usohoke le I don't want to talk to you boy ntago ndi kind of that girl sohoka okay graho washishikaye wakorakoze wakanda kanze akutagiza niba nembonye umusimo kogas uri myoza sibikina mafuta ugira none wo muri urugo nge ngi uzambafatanye wowe n'umwana wawe ku mwe mwese nsanze muri kimwe ariko si bindi byo ukika ko namenye yuko wowe na Benita mwabanye mu nzuzi mi ni you asoni numva amagambo urimo kuvuga amagambo sibiki numva amagambo urimo kuvuga amagambo urimo kuvuga cyane birumubwira ndakuzitura ndakuzitura narengana Ninde wakoze amafuti nwe ninde wakoze amafuti nwe ibyo nayo biragaragaye wongera unyitesho mubwiye iki ambwiye siki nabonaga barwana hasi hejuru akusha kandi imbaraga nigirira na uzukomba kiza wanyuko ndo kusha ndamukubise nize mupfuye iki nimba kunda ubuzima bwe nize mupfuye iki ubaze umwana we yabirebaga nagazongeye kongarukira mu rugo nize mupfuye iki dupfuye iki abwo nayo kubona gukubise nuko nkubashye nuko nkubashye amafuta ufite none kuri inshuti nakubahuka reka manze nkubwire sikati reka manze nkubwize ukuri gati reka nkubwize ukuri njyewe nubwo nashaka kuba nawe gusobanura n'ubyumve ku izina ni ukuri ku Imana ngenda arengana ati ndengana gute Benita nkuko wenda waba wabyumvise cyangwa se wenda babakubwiye Benita yagenzanga rwose udahari ariko Nacyo nigeze nkorana na Benita. Ni mama y'Imana. Imana mu ijuru areba pe. Ni izina ry'Imana. Yaraje arambira ati ko yagiye wabize ukuntu wagiye. Urumva? Aki wawe. Arangiza gushaka akazi mu mujyi wa Kigali. Arangiza arambira ati se ko nje gushaka mu mujyi wa Kigali akazi. Ukabona Kigali ubuzima ari ingume. Byanze. Nta kuntu wasahidira. Ukancumbikira. Ndamugani na kibazo nago cumbije ako bakabyuka bukacya ubutaha urumva niko na ugize gute namucumbiki nkamucumbikira akagenda namucumbikira akagenda yajya mu kazi akambwira ati kano kazi ndabona byanze akongera kagaruka gucyo gucyo mugirira impuhwe nakoze nabi nakoze ikosa sita ati nakoze ikosa gucumbikira umuntu Inshuro zose umaze kumbe. Nge kanje wihanganira. None se mubeje ni. Nge mba nkwe kurwana ni wa. None se ngize ni. Sweetheart, reka nkubwize ukuri. Kati reka nkubwize ukuri. Kati ku izina ry'Imana ntabwo nkubeshye ku izina ry'Imana pe. Nta kintu nakangana pe. Berita nta kintu kimwe akurusha. Reba ukuntu Berita ameze. Reba ukuntu ameze. Ubu se mu byo kunyikira kugira kuri Berita nigeze mbuni wawe. Mwizukuri. Nava ku munwa yagurya imbeba. Basi yangana wira sweetheart. Simple. Babara wira. Ndi umbono amabijana yaze nambo. Urumbeje urumbeje. Tini. Nyine muhoza nyine mu mwe. Ngo yaguye. Ndi manje kwani kwa. Sho. Kono bonde Undi wa mukomye wa kwihangana. Akora uyu mukiye.
rwose ndarengana papa ngiye umva ukuntu byagenze baje bajya hano mu nzu noneho nanjye nikoza mu gikoni ngarutse nsanga ya piyapiyapiyapi ariko katiya niwe wari ufite amashagaga meza ese bari kuvuga kagiye hanyuma se bararwanye byatanje bararwanye katera gukubitara amatara noneho kugira ngo abimenye ko mwabanye uriya Benita yari afite umujinya aramubwira ati mva nanjye yabaye umugabo wanjye ntabwo twabanye mu nzu mwese arabimubwira wese kutabihakanye kutamvugiye mu ngufu ntabwo banyumvaga bari bafite induru nyinshi bari bafite induru mbura nuko mbageza kandi yaramuterura aramujugunya hanze nanjye nkajya nsunika nshaka gukurura Benita ngo mwigize hanze kuzigize wowe bari kunkubita ubwanganyije navuga ngo nimpamagara abaturanyi ndabamba guteje bose bahite babimenya ngo byagenze rero nambara noneho nkora iki nambara nyine genda umwinginge urebe ko yacururuka mbese urabona Benita azagaruka ukuntu bamukubise bakamwandagaza hano mu rugo mu maso yanjye ntabwo yagaruka hano Benita ntabwo yagaruka hano biragoye bise baramukubitanye zane yanzabe yinduka amaraso bikomeje kugorana ariko rero ibi byose nakoreka aho genda urebe ko ibi byose ni iki aho ni byose ari iki kandi afite umujinya nyine ibi byose ni iki urajya kubanga iki abagore bagira amahane abagore bagira amahane se deni muri kuki abagore ari babi oya ndavuga ati narara mwije ariko ariko katya nawe yahise agasinge ngo wigenda wegere katya umwenge ngo umucururutse kuko umujinya afite yari yambwiye ko nawe nuza ari bwo gukubita ubu yabuze aho guhera yambwiraga ati wanyereka papa wawe nkamurya amenyo we nkamurya amenyo ngiye kwigendera ujyahe kati yanyica ntacyo yagutwara nanjye narindi hano mfite ubwoba nzi ko nanjye ari bumubite ariko ntacyo yagutwara ese ko mutarara ntangiye kwigendera nzagaruka byatuje oya papa ntabwo wanzigana n'umuntu ufite umujinya umeze kuri none ngendana nawe ntiyanima oya ntacyo biragutwara genda none se ubundi kuki wafunguriye Benita se wamufunguriye Benita hari utwakinguriye umuzungu zayo wazunguzaga Benita ahita yinjira nk'uko umusore asa w'inande si ari we wenyine byari njye njyenyine ariko na katiya nyine urumva ko yahise aza katiya wakicukije ntabwo yaje nyuma si mwazanye se ugahita wiruka ukabanzigamo niruka njyewe wakicucu umugabo n'umugabo ariruka none se kugira ngo nahise nsohoka ntabwo ushatse ndakubura nyine wahise ugenda umuzungu zari ntacyo ntiyagufashije ujya ntabwo bahise bafatana barwanya hashize akanya ubwo nuzi yahise aza nyine ndarutanze ndanindahiye uzinga tugenda tugiye ntabwo tuhabura iyi nzu ntabwo twayiraramo ntabwo twarara muri iyi nzu yatwica ndamuzi buriya ubwo ari we wamukubise cyane nta mujinya mwinshi ari bugere ngize icyaka pe muzanira amazi se
amazi nako yamanura icyakamana wanjye. Yo. None se ubu. Benedita aje afite iki? Kwigunga koko sibyo namakosa nayemeye pe kandi ntabwo bizongera sibyo ndamubwira kati ndagukunda pe ndagukunda kandi nkamwe ikintu cyose cyakurakaza ntabwo mba nifuza kwarakara muri ubu buzima ntabwo mba nifuza kumera gutyo iyo wabaye ndahangayika nabuze amahoro zo kukubeshya pe ndakwinginze mbona ntabwo bizasubira. Love you. Sibyo. Please. Ndakwinginze. Mbabarira. Kati. Kati. Ndakwinginze ntabwo bizongera. Kandi urabizi ko Satani afite imbaraga. Kandi arakora. Yes, mvaho. Rwose ibintu bye narabirambiwe mvaho. Sinzi n'ahantu ukora amagambo yo kumbwira. Basi mu kujya mbabarira. Sibyo, mbabarira. Sibyo. Imbabazi zarashize muri njye nta mbabazi nyifite. Nabwiye ngo narananiwe amafuti yawe narayabonye so. Amahoro. Amahoro kabisa. Nanjye mba nyenewe kwitabwaho nk'abandi bakuru. Kaya ibyo ndimo. Uranyitaho so ufata keyo ugereka ku mafuti. Wumva ko iyo keyo ngiye yanyura barakubeshye. Mva nkubwire. Sibyo. Ni izina ry'Imana ntibizongera. Ni izina ry'Imana. Ndakabura Denise. Ndakabura ijuru inzongera. Nushaka uburenge. Oya. Indahiro nushaka umburi. Oya byagora ariko ntabwo bizongera sibyo sibyo kora imana wange Satani ndabongera ku mafuti ugira ntabwo nzongera mva jeresi ndakumva sweetheart I love you tuhana amahoro winsoma namenye iyo minwa se wabanje kuyisomesha nde kose nk'umukomanga w'uburuza nyine Nekaribu. Kandemira. Shoo. Kandemira. Mani singu tukwa iti kandi. Makabesu. Kandemira. Isi kumbuna warakai webiti. Fuka kawaru. Kawa kukubumana urajenzuwa nichu shokwendichi. Nuhani seku zano kandi baichi bazo. Neste biti. Naku kengu fuka kawaru. Skubizi njimfugira hai. Urambo zikuvuka nga.
Come on.
Inde. Ari muri sara ariko mwana ndi mugore. Injo ramugongo. Haja kureya. Kumwe ni kiyenki gure. Yani faka ka hora tabya ka njo bekombe. Se wagerageje ukishima ko nubundi ntaheza hisi uraza umbwira nani ngo bigende gute fuat hari ikintu nkugize vanira ndabona kirahindutse ibiki cyagenze bite muri uko guhinduka mfitemo uruhare asta naho umwomeze nkuru yongo yongo umuntu agiye cyanga kandi ugujya nubwenge Ego mwana ora mwana wawe karini gana wera. Inikana nyoko. Aya mwana wawe uziko uriya n'umwana ngo ko yakuriye imbere. Tarero. Nahinje he kare wona ninje kuri. Undebira ni iki? Ntagushakaga nanyu gukeneye. Nyenda gushaka. Ushakira iki? Ushakira iki? Nashaka ko tuba turi kumwerekana nane nakukumbuye. Ntago bikunda uyu munsi. Ntago bikunda. Bikunda kubera iki? Ntabwo ufite umwanya. Ntabwo ufite umwanya. Sigaho mburira umwanya. Oya, nimba ndi bugende ubwo turajyana. Reka ntabwo ibyo bindeba. None se waje tukajyana ubundi ukamureka agasigara ko n'imirimo yo mu rugo. Tukigira kuri hotel iteka cyangwa tukajyana tukareba n'abandi twigira. Ukaba wanamureka akaguma mu byo mu cyumba. Uri rwo kugira ngo ubyukane n'umugore. Kuva mu gitondo kugera nijoro umuntu w'umugabo. Arimbye kwisukisha nari nyene n'amafaranga riga ntago nje kukureba gutyo gusa kene nakuze kuri telefone naho uri kwibereye kuri umugore wawe turavugana gute se ko uko nange bantegeje bari kunyishyuza nge nakubuze nakwambika kuri telefone ndakubura naho sinzi ibyo uba wibereye mu hano ngaha ese ubundi konje muri gusakuza mwaserereye None se ubundi wajya uza tukigendera izo rwaserere ukazivamo Nuko rero nabwiye bazabicunge neza Nyamara kubicunga ngo nanjye nibwo nzahita mpagira Ubwo ariko uzahita woheza amafaranga Nzayohereza nyine izo batabicunze urumva nayo nayaba Kubera yuko urumva Biriya biti byahari ya rugo na ziriya ndabo Bacunze bakabishyira ku murongo byadufasha Urura muturage wo hepfo biramubangamira Urumvikana ko ari harimo umusore bita Claude uhamereye nabi ngo ariko gire namusobanuye ngiye Claude ni namusobanuye ndamubwira nti ibi biti ni bamara kubikuranga aya magweja cyangwa se ibintu byo by'inoze by'imyate nabyo nibizongera kwamanukira ibyo namusobanuye rero ariko ni nabwo basha kubyumva kuko biranze kongera kugenda nkabimwumvisha n'ese harabura iki uraza kunyaka amafaranga kandi batarabikemura nyo nurumva harimo abantu bavuga ngo tubane ngo tubihe abase avance urumva kandi nanjye nakundi ukuntu nabyenze nta mafaranga nari mfite ubwo nari mvuze ati reka nze nkurebe reka mbaze umugore nimba ushuri ntayo unyisemo akibwira ngo ibyo biti babikate nta na make kuko mama mama nta kintu cy'imbere yanjye kiki ku myaka yanjye mfite muri ifata mu kanya cy'ikigo. Uyu ni umwana wa mamudogo. Umuze mamudogo? Umva. Jules. Ndakumva shwita. Yego. Ako nje nibaza ikibazo kimwe nimba naravukiye kubishwa nawe bikanca. Ariko ze wavukiwa kubishwa nanjye kugira ngo ugende bite. Uyu ni umwana wande? Wa mamudogo. Uyu ni umwana wande? Mamudogo handi twabaga mbere. Handi iwacu.
Mama mudogo. Iyi mbesho nirukanye iwanjye. Inde? Kuva ryari ari umwana w'umudogo. Inde? Umbabarire cyane. Umva mukobwa ndi mbesho. Umva nkubwira mukobwa. Itondira amagambo uri kuko nakwirukanye urabizi. Ibyo n'umugabo wa ntago bindeba. Ngemba kubita rero noneho. Ari kukubita ndubundi. Akunda abagore bagira gucisha make. Umva nkubwira mukobwa. Nanya mbwira gakye. Ukaza kunsuzugura iri wanjye. Kuba ndi iwa ariko ntago ufite uburenganzira n'amahoro. Winshinga hejo. Winshinga hejo. Uzari. Ubu nge nagusora amaguru adakora hasi. Jirese jirese iki. Jirese jirese iki. Reba nkawe. Yimbesho nk'ingiri muri akundegera wumva nta kibazo ufite. Yana ni umuntu. Cyo. Soni. Umva muko. Ibyo nakoze ubushize nabisubiramo. Buriya narakubashye. Inyubako kanone. Inyubako kambirebe. It's okay. Buriya wakubanjiye nakongera. Nabyoroza. Urabyumva. Erega mwakinye, mwagize inzanga. Eh? Ase buriya wabeshyaga ubona n'ahantu. Urabona utanze. Mwana wa mama do. Ako ikinzanye ni uko. Ndavuze ngo. Ashamba muhaye wanjye. Ibyo uvuga byose. Ibyo uvuga hehe ku gasozi. Nashere nshaka nashunca. Urabyumva. Yego. Reka nawe ukifata ukabeshya. Ako ubona wowe ibintu mugira. Rwose. Bitarageze aho ngaho bitagiye gutunguka. Rwose. Naka. Rwose ni satani rwose. Ubona hari undi muntu mwabana aha ngaho atari njyewe mu kwihangarira amafuti ugira. Aho nagize nzi uko bigenze rwose. Aje gukoka amata y'umwana sera? Oya. Uragenzwa n'iki mu rugo rwanjye? Si byo twavugaga ntabwo uragenzwa n'iki mu rugo. Narinje kumwaka amafaranga yo kwishyura abakozi. Ubu nakujugunya hanze. Muvugisha ukuri. Ubu nakujugunya hanze. Wowe ukuntu usura urasa nk'umuntu wayobora abakozi. Uri kubona nsakona nawe ukeneye kuyoborwa. Ntabwo nakubeshya ariko. Cyangwa ushaka ko nkuyobora nawe. Ahubwo ngira vuba mwavuganaga ibiki aragenzwa n'iki mu rugo. Ngiye nkubwiza ukuri. Ngiye nkubwiza ukuri. Bitari. Ubu nta nubwo wakunda umushyitsi ikimuzanye ukabanza ukareka tukaganira ukabyumva neza noneho ayo mahano ukayazana nyuma. Nshinzi nawe ngira nukiye mu rugo rwanjye. Ngiyewe aranukiye mu rugo rwanjye. Oke ngahitonde tuvugane mvuga ibyanzanye nsoke ntaye. Kubera yuko buri ubushize narakubashye. Bibaye nabi twarwanira iwawe kandi ndabizi ko ari wawe. Ako nyuba kagerageza. Oke rero nimba ubizi gabanya amagambo. Jules nge ntabwo njya nkunda abagore baza abancyanuka uko bibone. Niba nje agomba kunyakira ukambona akambaza ikinzanye ariko kuza nyubaho kuko ntagaze ikinzanye. Nyamara ndakora. Jules wowe ntabwo ari wenje. Jules ndakora ibyo nanze hano. Ndakora ibyo nanze. Nuzo satare wonzanira imbeba nga mu rugo rwanjye koze insuzugure. Ndasanze nawe imbeba ne. Ndavuze ngo. Kandi singe subiramo. None turebe uwo urigira. Uyu nacyo yagufasha mu gihe nyiri hano. Urange nakifasha. Kwikifashe. Nyibivuga. Jules. Nyibivuga. Ibyo bindacu. Ndavuze ngo usohokere nitahe. Bibeshe mu musubize. Numusubiza nawe ufata ibyawe mu musubize. Nero simba nyibashaka. Ambujije kuvuga. Ndavuze ngo. Ariko ubuje kuvuga. Ndavuze ngo. Are. Uramuje hasi niho bavugira honyine. Okay bivuga ugenda. Batuze bivuga ugenda. Tuza nyine. Tuza turi kumwe. Maso uzagaruke. Uzagaruke. Uvuze ngo. Uzagaruke. Ucyo koza abagore ani. Uzagaruke banire ibikise. Uzagaruke muri uru. Genda. Nzabaca nzabamara. Ubwo ugura uru telefone. Shire. Mbabare nazakubahuka kandi nkubaha nkubaha ubizi. Si rimwe si kabiri nkubuza kunzanira hangaha imbeba hangaha mu rugo rwanjye. Ariko ntabwo ari njye umuzi. Jules. Si njye umuzi nyepe. Ni izina ry'Imana. Mufite aho mwahuriye ukifata. Ni ukuri ntaho. Ukifata. Icyubahiro mugomba ukifata ukambeshya. Ngo uri umwana ngongongo wande. Mvuze ngo ni wa mama mudogo. Urasi yanshi inzu inirukanye hariya yabaga iwanjye ngo umukobwa wanjye yazanye. Eh, Denise. Urabyibutse. Ngo se ubwo bwonko wageze nubwo bwenge bwo kwibuka iyo ubigira ugiye kumbeshya akujire nzakugenzene ibya mbere biranze ibya kabiri rero nkamubwirisha rero nkamubwiza ukuri ni izina ry'Imana numva ngiye kubwira ibintu bisobanutse biri ku murongo bizima bimeze sinzi ukuntu satana aje mu bwonko bwanjye pe jere ndahamagara iwacu ngiye bise nabivamo noneho ndongera nsubireyo ndasubirayo
ariko ikibazo twagikemura. Ndasubirayo. Ariko ikibazo twagikemura. Dukemura igikize. Iki kibazo kiroroshye. Ikirihe cyoroha mu buhe. Si kujya ku murongo se kujya ku murongo ukororotse. Yoranze n'inchizi zino kiri wanje. Ako se ndamuhamagaye. Ko yizanye aho gufata ikemezo urinde urugo. Ndurinda. Ndurinda. Wari wabona umuntu wiyibisha. Urifata ukiyibisha wawe. Ngo ndurinda. Nta kintu bibyo ariko. Cyangwa nuko ndi hano noneho ndi hano iwawe. Nongere nifate ni organize nsubiriyo narindi. Oya, oya. Jire. Jire nudahinduka. Nudahinduka. Kandi mbirimo. Sirebe ibintu bibwira umwana wawe. Kandi mbirimo. Nina. Kandi mbirimo. Ndi mu murongo mwiza. Urifata ukambeshya umukobwa ni njye wamwirukaniye. Nishinzira idafite ahijya niyiba. Araka macumbi hijya no hino. Ngo business ngo muri gupanga ngo numwana wandi. Yakoze wenda ari nkoza gakosa. Umuntu umugabo nakantu kare kanyisobye. Undi umugabo ntayagira ikosa ari ibeshye nyine ni ibeshye mbabarira.